Ndachikwera kwera. Asha, ubaye uwa mbere ku isi kweri. Ariko nari nzi ko uri umusore, none burya uri umugore. Ceceka gasoma inguge. Reka ndaza kuguha inyishu, reka ndaza kuguha inyishu mw'ijoro mbyutse. Ya. Ndaguha inyishu kweri, ndaguha inyishu. Ugomba kubaha umugabo wawe. Ese Terezo, uzahanganira Greta mu byiza no mu bibi? Nakora amakosa nzamukosora. Nzakudira nyine. Greta, uzakwihanganira umugabo wawe mu byiza no mu bibi? Oya rwose pasita, ari ibitihanganirwa. Nk'ubu se tugeze mu rugo nkasanga nkabyanganira, nashaka ukuntu muzi iby'umunwa cyangwa se nkajya gusohoka nkagenda. Ngewe nshatse umugore yaba ananutse, nta kindi, ananutse ari na muremure tureshya cyangwa asumba. Nanone abantu bagufiya wapi kabisa. Ntabwo nakubwiye ejo dukora ikiganiro ko nakubwiye ko abantu bareshya gutya basa gutya bafite isura nk'iya bulldog? Wapi, umuntu mugufi oya. Cyangwa musumbaho gatoya. Hey, kamasha. Biriya nta kintu bivuze, apfa kuba afite mu mutwe. Amafaranga arashakwa kabisa. Ku mafaranga ndaruze bro. Yego ko mana yanjye. Rega ntabwo muzi ntawe tuba twaravuye. Zibagirwa ibi. Kandi amashuri, igihe buriya mu bintu ntajyamo agaciro kabisa, amashuri ntarimo, ko abakire bose dufite ni abantu benshi batigeze. Harya wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Primaire. Madamu yagarukiye mu wa kangahe? Ntabwo yigeze ejo no mu wa mbere. Nkunda Bikira Mariya n'ugiye gusenga. Nize mu iseminari Ndera. Muri make kuri Saint Valentin kuri we nta kivuze? Saint Valentin no gukunda Imana, tukamenya ko buri wese ayitaba. Wajya Faisal, warwarira centre de santé. Aka kantu ni jike. Ako le contenu n'est pas le contenant. Umusa waramutse. Amakuru yawe. Amakuru yawe. Meze neza. Ya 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 uri mu kazi rero. Uri mu kazi. Ndagushimiye. Hakurya Adamu yakoze amakosa yo kurya itunda, nako reka rirye. Kiwerewere. Imana niyo yakoze amakosa ijya kumugira umuheburayo, iyo umugira umuzayirwa ntabwo akaba yarariye itunda. Buriya Adamu yaba umuzayirwa akaba akiri muri Edeni, kuko yari gutarya inzoka. Itunda akarireka. Buriya hariyo Imana yarakotoye, iyo umugira umuzayirwa yari kurya inzoka akareka itunda. Ubu nakabaye ndi muri Edeni uyu munsi nanjye. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Koko iri jambo ntabwo ari ukubeshya, simbabeshye mwa bantu mwe, ntabwo Imana yaguha byose. Ntabwo sinakubura. Mukomere muri mu kazi. Turabemera, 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 turabemera mw'ijuru. Turabemera. Barafinda, uyu muntu mwicaranye se ni muntu ki? Ntabwo twe twabashije kumumenya. Birumvikana, uyu muntu rero ureba ni umuntu nyamuntu, ni umuntu w'akataraboneka. Uyu ni Fasita. Komeza tubwire iyo nkuru. Nge nkaba ndi perezida wa RUDA mu Rwanda hose. Baceceka. Nkiba nitwa Barafinda Sekikubo Fred, umunyapolitike mwiza w'amahoro mu Rwanda hose, ariko nshingiye hano iwacu i Kanombe mu murenge wa Nyarugunga, akagari k'Akamasha. Rati turo ni 5, kurara ni 10. None se ubwo ariya agakora amaturu menshi? Nta kibazo bawa peve. Aha wabaye iki mu mpanga? Narwanye bamena umutwe. Asha, ubaye uwa mbere ku isi kweri. Ariko nari nzi ko uri umusore, none burya uri umugore. Ceceka gasoma inguge. Ye baba we. None se kubera icyo urwana? Bari banyiyenjejeho. Cyangwa yaraje yanga kukwishyura murarwana? Mwari mwavuganye angahe? Ashaka kundongorera ubuntu. Bose bazongera kutugura wenga. Oya bataba. Faza faka. Ngwino. Komeza uze. Impamvu ya mbere iruta izindi ituma abantu bajya kubana ni uguhuza ibitsina. We. Numva n'umutima umvuyemo ngo urankunda nyene. Indaki kwera kwera. Igiciro? Hari ubwo wabona ukukubita akakumena ijisho, hari n'ubona nk'iturica rati turo ni 5, kurara ni 10. Ituri imwe ni 5, kurara ni 10. None se ubwo ariya agakora amaturu menshi? Nta kibazo bawa peve. Nta muntu wikirisha ukwiye kuzamuka aha. Dore igiteye agahinda. Aha wabaye iki mu mpanga? Narwanye bamena umutwe. Ye baba we. None se kubera icyo urwana? Bari banyiyenjejeho. Cyangwa yaraje yanga kukwishyura murarwana? Mwari mwavuganye angahe? Twari twavuganye angahe? Yashaka kundongorera ubuntu. Ariko niba mwararwanye kandi ngo yanze kukwishyura nuko mbere hari igiciro mwari mwavuganye. Cyarangahe? Sharata kubesha bya 2500. Barankubita nivuza ibindi 2500 nta gice cy'icuma amaye. Nta mitiweli ugira se? Ndayifite. Urayifite. Okay. Wowe witwa nde rata? Waje neza Jamila. Jamila. Wakumva iryo zina yakumva ari iry'abasengera mu dini ya Islam. Uri we? Ndewe ko nabivuyemo. Wabiviriyemo iki se? Reka ntabwo barana neza nyine najya kwitangira wapi nta by'amadini. Ariko ntiwabikora se ukanasenga n'Imana ahubwo ikabujya. Reka ariko umugabo se yandebute. None se kuba iki washyizeho agatabi? Nizo sikunyiza bijya nakiri neza. Oya. Kabisa. Utagasomye ntabwo byacamo. Wapi? Aha se abantu ko bazi ko ntaho da. Bose bazongera kutugura wenga. Oya. Reka ndaza kuguha inyishu. Reka ndaza kuguha inyishu mu ijoro mbyutse. Ndaguha inyishu kweri, ndaguha inyishu. Kubita. Ugomba kubaha umugabo wawe. Ese Terezo uzahanganira Greta mu byiza no mu bibi? Nakora amakosa nzamukosora. Nzakudira nyine. Greta, uzakwihanganira umugabo wawe mu byiza no mu bibi? Oya rwose pasita, ari ibitihanganirwa. Nk'ubu se tugeze mu rugo nkasanga agona. Reka da, ntabwo nabyanganira. Nashaka ukuntu muzibya umunwa cyangwa se nkajya gusohoka nkagenda. Ngewe nshatse umugore yaba ananutse. Nta kindi, ananutse ari na muremure tureshya cyangwa asumba. Nanone abantu bagufiya wapi kabisa. Ntabwo nakubwiye ejo dukora ikiganiro ko nakubwiye ko abantu bareshya gutya basa gutya bafite isura nk'iya bulldog. Wapi, umuntu mugufi oya. Cyangwa usumbaho gatoya. Hey, kamasha. Biriya nta kintu bivuze, apfa kuba afite mu mutwe. Amafaranga arashakwa kabisa. Ku mafaranga ndaruze bro. Koko mana yanjye. Ega ntabwo muzi ntabwo tuba twaravuye. Zibagirwa ibi. Kandi amashuri jye buriya mu bintu ntajya mpa agaciro kabisa. Amashuri ntarimo, ko abakire bose dufite ni abantu benshi batigeze. Harya wagarukiye mu wa kangahe? Mu wa gatanu. Primaire. Madamu yagarukiye mu wa kangahe? Ntabwo yigeze ejo no mu wa mbere. Nkunda Bikira Mariya n'ugiye gusenga. Nize mu iseminari Ndera. Muri make kuri Saint Valentin kuri we nta kivuze? Saint Valentin no gukunda Imana, tukamenya ko buri wese ayitaba. Wajya Faisal warwarira centre de santé. Aka kantu ni jike. Ako le contenu n'est pas le contenant. Umusa waramutse. Amakuru yawe. Amakuru yawe. Meze neza. Ya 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 uri mu kazi rero. Uri mu kazi. Ndagushimiye.